Umugore wabyaye abazwe atandukanye cyane n'umugore wabyaye neza cyangwa se wabyaye atabazwe, kuko ko umugore wabyaye abazwe si no kubagwa bya sezariyene gusa, n'uriya wongerewe byabaye ngombwa ko yongerwa, buriya nawe tubara ko aba yabazwe. Aho batandukaniye n'umugore wabyaye neza, uyu nguyu wabyaye abazwe aba afite ibyago byo kugira infection aho bamubaze, hakaza amashyira, hakabora, hakaba hamuzana n'ibindi bibazo aramutse ativuje. Ariko se ibi bintu umugore ashobora kubyirinda? Umugore wabazwe ashobora kwirinda izi infection? Nibyo tugiye gukurikira muri iki kiganiro. Akenshi izi infection rero ziterwa no kuba aho umugore yabazwe hageze amazi ashobora kuba ari amazi buzi cyangwa se ari ibyunzwe, cyangwa se cyane cyane ko umugore ubyaye abazwe hari igihe aba afite amashereka menshi, hari igihe amashereka ashobora kumanuka akaba ariyo ahajya, bityo hagatoha. Igihe ugiye guterura n'umwana ugomba nabwo kuba witwararitse, kuko hari igihe uterura umwana akakunyarira, bityo hahandi n'ubundi hagatoha. Ubwo rero nabyo ugomba kubyitwararika igihe ugiye guterura umwana, ukaba uzi yuko wikenyeje sharupe cyangwa se igitenge cyangwa se undi mwenda uwo ari wo wose ufite, niyo yaba n'isume. Impamvu iyo ari yo yose ishobora gutuma hatoha, iyo niyo mpamvu ishobora kumukururira ko aho hantu hashobora kuza infection, bityo hakabora hakanindamo amashyira. Ubwo rero kubyirinda ni ukwirinda icyo ari cyo cyose cyatuma hatoha. Ni ukuvuga igihe ugiye gukaraba ukaba hahandi wahakenyeza umwenda, bityo amazi ntabashe kuhagera. Ikindi, igihe ufite amashereka menshi ukaba wakenyera umwenda nanone kwa kundi bituma amashereka niyo yamanuka adashobora kugera hahandi hari cya kiguma cyangwa se cya gikomere aho babaze. Bityo rero iyo ubashije kubyitwararika nibura mu gihe cy'icyumweru kugeza ku minsi 10 nibura, icyo gihe haba hafatanye, bityo ntabwo uba ukigize ibyago byo kuba warwara infection. Kwirinda biruta kwivuza. Abadamu mwese mwagize uko mubyara mubazwe, mwese musabwa kuba mwakurikiza aya mabwiriza, ukarinda ko hari ikintu gituma aho ngaho wabyaye, donc aho ngaho hakubaze hagera amazi cyangwa se hatoha. Ibyo ngibyo nibyo byakurinda cyangwa se bigatuma utagira infection aho wabazwe. Ngaya nguko, murakoze, murakarama. Dukomeze twirinde corona, kandi dusabe Imana iturindire igihugu. Ngayo nguko, murakoze, naho ubutaha.